Muraho neza nshuti zanje dusangiye umurimo. Komeje kunshigikira, ndabashimiye cyane ku rukundo munyereka, ku bikorwa mbereka mbakorera, mukanshigikira uko mushoboye. Ni kuri M Chris, mwisange mwidagadure. Hanyuma uyu munsi ho twazanye umutumirwa, noneho si game yo, si ya mikino y'aba basore, iyo ni interview dushaka kumukoresha gatoya gusa, akaganiro gatoya, tubwire ku bihangano vyiwe, abatamuzi arabibwira kugira ngo tubashe kubandanya neza, ibintu bigende neza. Munakomeze mudushigikire mu buryo bumwe butandukanye bwo gupartage amavideo yacu, mukanda ama subscribe hirya no hino nyine mudushigikira, mudushyire mu magroupe, ku masitati, ni byiza cyane biradufasha. Urukundo mutwereka mu rukube, noneho buriya Imana nayo izobahezagira cyane, ihora inabahezagira. Mudahemwa kudushigikira. Hanyuma reka tumwegereze atwibwire, niko kwiza, ni nacyo cyatugenzaga cyane cyane kugira ngo tubashe kumumenya n'ibyo akora n'aho atuye. Watwibwira wawe? Murakoze cyane, nitwa Kirura Freddy. Ngayo mazina. Ngayo mazina. Hari ibindi. Utuye hehe? Tuye Bujumbura. Utuye Bujumbura. Niho wavukiye? Oya. Navukiye muri Kongo. Wavukiye muri Kongo. Ahagana hehe? Ku Ndondo, ahantu bita Gahororo. Gahororo. Abahazi baramaha kumenya. Benshi barahazi. Njye navuye muri Kongo ntarahagera. Abakunzi bawe barahazi. Banje. Nawe bahise bamenya ahubwo. Barahamenya. Hanyuma se hano i Bujumbura ukaba ukora uwuhe murimo? Jewe ndiga. Uriga? Ndiga kabisa. Wigira hehe? Kuri La Solution. La Solution. Mu Buyenzi. Mu Buyenzi. Abenshi barahazi, ni ikigo cyamamaye cyane. Cyane. Hanyuma se usengera hehe? Njye nkorera umurimo w'Imana muri itorero rya KDP. Rya Mu KDP. Bwiza. Mu Bwiza. Ndi n'umuririmbyi umwe nyine. Uri umuririmbyi? Kujya bazavuga ku giti cyawe? Ndi ku giti cya Ni bose. kuvuga bazavuga. Ku giti cya bose. Ni ku giti cyawe. Ariko uba no mu ikorari ariko ndibaza. Kabisa. Ni sawa. Ufite se indirimbo zawe hanze? Jewe? Sindazishyira hanze ariko ndazifite. Nashyizeho iz'abandi. Ushizeho iz'abandi. Amakava nyine urashize hanze. Ngawe wodufasha? Vuba nzobashyiriraho n'izanjye. N'izaba zitegura. Cyane. None se basi izo ndirimbo z'amakava wazishyize kuri uruhe rubuga rwa YouTube? Ayo mazina ni Kirura Freddy. Kirura Freddy. Bagenda rero bazisanga. Sakingi barazibona kabisa. Aribo banagushigikira. Bazaba bagize neza cyane. Ni ugutezanya imbere muri byose. Cyane. Hanyuma se ariko ari kuturirimbira gatoya. Kugira ngo tubashe gufatisha ikirere. Hari ikibazo? Izo nagize, nakoze. Oya, si kuzo wakoze cyangwa se Zakavanye. iyo ushaka gusa nta kibazo. Sana kwari wewe ungiro Mwuka wera mwiza w'amahoro, dushire munsi y'amababa yawe, abariho twibera. Aho umwijima wazuka tuyobya, utuganisha inzira ije imuhero, tuzatabaza umwami w'amahoro, aza tumurikira. Umukozi tumeze neza baje. Amen, amen. Aje kuri YouTube barayumva. Ufite umupanga w'ijwi wa. Ewana. Ahubwo rimeze nabi ndagwaye. Bagende bagushigikire. Cyane bazoba bagize neza. Cyane pe. Nutogushigikira we sinzi icyo yaba agamije ni ukuri. Burya nyine umuntu utazakundwa na bose, utashigikira afite abandi ashigikiye kandi ni byiza. Nose umuntu ukanda gusa subscribe agushigikira akareba video yawe 4 minutes. Aho karabo usanga bahita ku bazungu batanazi ariko baba mu gisagara. Bagenda gushigikire pe. Ufite ijwi, uzi kuririmba. Murakoze cyane. Kandi courage, ugenda ubandanye uko nyine. Aho nyine uzagera kure cyane pe. Abantu bose ntibazashima bimwe. Aho gature kuri indirimbo yawe y'umuriro. Vuba cyane nzakwambara. Ndayiba. Uyu mwaka Iremereye. ntudusige gutya. Oya. Oya. Uyu mwaka ndayibaha kabisa. Ntudusige gutyo kabisa. Hanyuma se dutangiye, ni iki cyatumye uja mu ndirimbo za gospel cyangwa se kuririmba indirimbo zihimbaza Imana, ziramya Imana uko nguko, kandi hariho abandi baje muri za secular, indirimbo z'isi? Ni iki cyatumye ujamo? Cyatumye njamo ni ukubera nabikunze. Warabikunze? Narabikunze kandi ni byiza. Buri wese yonabyifuza kandi yonabikora niba murimo udateye isoni. Nicyo gituma nawukunze nawujamo. Nta n'ahandi twoja twobona heza nk'aho ngaho. Nk'aho ngaho umurimo w'Imana. Nta Ariko n'ubundi ni bazareka kuyoba baje umurimo w'Imana. Ntaho handi. Hanyuma se wayitanga iryari kuririmba Jewe ni kugira ngo vuba. ubyiyumvemo ko ugiye kuzaba uririmba? Kuko twese hari ukuntu tuba turirimba muri douche, ugasanga twese tuzi Muri douche. kuririmba. Twese turabizi. None uzisanzemo gute ngo wumve ukeneye kuzaba uririmba? Wabitangiye ryari? Ntabwo ari kera, ni 2021 nibwo nagiye muri korali. Muri korali niho haje wumva kumvira ko abantu ufite ijwi ryo kuzaba uririmba? Nibwo naririmbye indirimbo kujya korali nyine tuza turirimbira ari ruguru mu nkambi, turirimba bene izi za mizike, ndatera. Aranshigikira, arambwira: "Courage, uteye neza." Numva nawe ndabikunze. Ya, mpita nkomerezamo. Ukomerezamo. Kugeza n'ubu nyine. Hanyuma se abantu bamwe bazagushigikira ati: "Genda ukomeze ubandanye," abantu mukorana mwese, nta bindi biziwizi wahuye nabyo bituma abantu bavuga ati: "Ah, ibi bintu wapi kweri, sinzabishobora"? Ibi ngibi. Nta bigeragezo wahuye nabyo bikubuza gukora umurimo w'Imana wo kuririmba? Bamwe baguca intege ati: "Wapi, byihoza," Burya kuko bamwe bazagushigikiraga, abandi bazagupinga. Burya ntibabuze. Ntibabuze. N'abanca intege barambwiye, ukabona umuntu uti: "Usigaye uririmba nabi." Nyine ntiwugendera kuri abo. Aya, ntiwugendera kuri abo. Kandi ubonye utawugwanywa, Ntaco uri gukora. Ntaho waba uba wawuje. Nicyo gituma ntibobura, ariko si bo noshingikiraho. Nshingikiye kubambwira ko bankunda kandi bananshigikiye. Kabisa, nicyo kizima. Nibyo bizima vraiment. None ni ubuhe butumwa woha abantu bagukurikirana, bahora bareba indirimbo zawe ushiraho n'abatarazibona? Ya, ni ukuri ndashimiye abantu bankurikirana. Nza mbona ibyiza byanyu, muri abantu beza, mwashyigikira kenshi. Indirimbo zirarebwa. Imana yo mu ijuru baheze umugisha, kandi mukomeze, n'abatarabikora mubikomeze, mushigikire, muzaba mugize neza cyane. Ntaco mfite nobahemba, ariko Imana yabahaye uwo izobahemba. mutima w'urukundo, ndabizi yuko izobahemba vraiment. Kandi Imana ibagirire neza mu babo no mu byabo. Amen. Imana irabakunda. Kabisa, bagende pe. Cyane. Bagushigikire cyane, bakomeze, ntibagacike intege. Oya. Bazakurebera indirimbo kuko ni nziza. Bazaba bagize neza cyane. Hanyuma ikindi, uri umuririmbyi, kandi buri muntu nyine agira umuntu agendera akunda, avuga ati: "Nzaba nkuriya," cyangwa se "Nzakora nkuriya." Niwe muririmbyi ubona nk'umu role model wawe, cyangwa se ukunda uvuga ati: "Yego kweri, uriya muntu"? Urumva abantu bagira ugutandukanye, ariko je benshi bazabafasha, presque abo tubana hano i Bujumbura. Ntawe nanga. Ntawe nanga. Oya, nyine ntabwo ari ndabashyigikira. ukubanga. Kandi nkunda afite benshi. Hari ukugira umu role model umwe nyine uvuga ati: "Nzaba nkurisha." Jewe kuba nkawe sinzi, ariko Nyine nzigana nk'ibyo uzakora akora. Yego, ni umu role model Hariho bazi. abantu babiri, hariho Mbabazi na Aime Frank. Aime Frank. Ewe, bagende bakumve pe. Cyane, ni abantu b'Imana, ari abantu Ni abagabo cyane. Cyane. Bagende. Ariko n'abandi si uko ntobikora ibyabo, ariko Bose mwese murabaririmba. Bambajije effectif y'abaki. Ya, abantu nyine aba role model bawe wumva ko bazaba nkabo cyangwa se ukunda. Cyane. Hanyuma se ni iki rero tugiye kwitega kuri YouTube channel yawe, kuri Kiruhura Fred? Ubu muri hano mezi 2 kugira dutangire 2026, nabahize ibintu bitari bike. Ibintu bitari bikeya. Nabahize ibintu bitandukanye. Bitegure. Hari igisirimba, kava igitaramo, ndabibaheza vraiment. Bitegure pe. Bitegure. Bitegure imiriro myinshi n'amamega. Cyane. Bazarebe ibitaramo. Ntuzobura mega zonyandikira mbwira. Je ntazo mfite. Urambwira gusa condition ke ubanza ukayireba igashira. Akurebera indirimbo yawe. Kandi hari igihe unamufasha ugasanga ahubwo wari ukamugura mega iwe niwe uyikuguriye. Ariko sinobura ayo munsi nomweza kugira nawe andebe. Bazorebe Lumicash yanjye rero bazabakoresha. Ari bazaba badutwerera kweri yawe ntizikora. Nayo irakora wayishatse. Hanyuma zari ziza wawa. Nta mpamvu yo gutinda mu nzira, usiza nuko abantu bakurikira Freddy bagenda gushigikire cyane. Gusa nawe utazogenda ngo wibone ngo ngo kuba ufite aka YouTube channel kari indirimbo zingahe ntago ariko kuririmba. Genda uririmbira Imana barakurimbira abantu, genda utere imbere cyane ugere kure nivyo tukwifuriza. Urakoze cyane. Ntazo gucika intege, tukuri inyuma. Icyo ukora tugenda gusa imizigo myiza, ibintu byiza bifatika. N'abantu nyine bakeneye uko nahindura ibintu runaka bazabyandika muri commentaire nasoma batubwire kweri, bambwira babona bitagenda neza, uwo bashaka ko twokorana nanjye nomwirukaho byanga nkabibabwira ndakibazo. Bagende bagusaba amafikiringi mukorane mutezanye imbere mwese niko kwiza n'uwo huruma azogenda kwegera. Rero ko mwokorana akaririmbo kuko ni Bujumbura dukeneye amafikiringi yanyu cyane timuzohera mugenda ku mantuze ku makava byonyine bagende bashaka amafikiringi niyo beza cyane. Hanyuma niki cyo babwira abantu bagukurikirana n'abankurikirana ijambo ryo kubasezera? Bana baheze umugisha kandi mukomeze sharinga ibintu byiwe, abaheze ibintu byiza kandi arakomeje kuheza ibyiza. Bazavuga ngo tuva mu byiza tujya mu bundi, aho wagaye ntabwo ari aho azogumira, azokomeza abaheza ibindi byiza cyane. Muri abantu beza kandi Imana yo mu ijuru baheze umugisha. Nuko nawe ndagushimiye wawa. Nawe mwakoze kuntekereza. Imana umwanya uduhaye. Duhezagire twese. Asante cyane. Naho ubutaha niba ukenera tuzogaruka cyane. Nta umwana w'umuntu kandi nawe urahari 100%. Nibagira ikindi bakenera bazatwandikire. Ubutumwa buzoba bushitse. Bagende kuri Kirura Freddy naho bandika ubundi butumwa bakeneye. Ikibazo cyose ni sawa. Turabashimiye. Namwe murakoze cyane.